Ni karibu, ni karibu. Petit frère. Nta kibazo, grand frère. Amakuru se? Nta kibazo pe. Nanjye nari mvuye hano hirya mu mugwato mu kabande, ahubwo bibaye byiza ko nanyura hano ngo mbasuhuze, ariko hari n'ibyo nshaka ngo tuganireho. Oya, nta kibazo rwose, murakoze. None se ariko, petit frère, ujya muzehe muraherukana? Kubera rero sha, grand frère, ngewe maze iminsi mu kazi, ndi gutaha amajoro, ntamenya ko ibya muzehe ni amahoro se. Ndagira ngo tuganire. Ariko ubuzima bwa hano iwacu no mu rugo ni ingo zacu, ni twebwe tugomba kuziganiraho. Oya, nta kibazo rwose, biri amahoro. Rubuga rero, sha, maze iminsi ntembera hariya kwa muzehe, ngasanga umudamu w'iwawe ariyo n'umudamu w'iwanjye, ariko nkabona umudamu wawe asuzugura muzehe. Shahu, ntabwo ari byiza kugira ngo umudamu wawe asuzugure muzehe, ahubwo yakagombye kugira ute, kugira uko amwitwaraho. Gasuzugure muzehe? Ni ngoda. Ariko Karambi, ibyo wabinetse ryari? Narakubwiye ngo uzangenzure. Ntabwo ari ukunekera, ariko umugore wawe asuzugura muzehe, kandi nanjye aransuzugura reka. Ibyo sinabigutumye. Ese wowe ibyo mwihayeho na muzehe, ngo umugore wanjye ni mubi, umugore wanjye ni mubi, ko navuga ku wanyu? Nyamara umuhane. Oya, ko navuga ko umugore wawe, ungendera ku mugore wanjye ute? None se yaragusuzuguye? Ndakwiyamye Karambi, ndakwiyamye. Nyamara Uri ushatse mukuru wahana wanjye. umugore wawe. Uri mukuru wanjye, ariko ndakwiyamye. Hana umugore wawe. Ndazakuka Karambi, kuzajya mu mitsi. Umva, hana umugore wawe, nansuzugura ariko yubahe muzehe. Ndakwiyamye, nakubwiye ngo ndakwiyamye. Nyamaze umugore Wowe na wawe. muzehe simwe mwandambagirije. Ariko rubu wagiye Ibyo mumaze iminsi mwiharaje ngo umugore wawe ni mubi, umugore wawe ni mubi, ndakwiyamye, ubyumve kandi ubisubireho. Nyamaze njye mba mbikubwira nka murumuna, nka mukuru wawe. Uzabibara ubibonye umugore wagusenyeye. Ntabwo rero nagutumye, ninsenya ntuzanyubakire. Ndakwiyamye rwose. Nabikubwiraga. Amagambo nk'ayo ntukayangarukirize mu rugo, ndakubwiye Karambisi. Genda rwose, ndakwiyamye, genda. Ibyo musige bwayiharaje ngo njye na muzehe na azabasu mwana muncakiye se, ndabiyamye, ngo bahaye gasopo mwese, mucingukire ku mugore. Oya, ndakubwiye, oya, genda rwose, jyaho, ndakwiyamye, genda, genda, ndakwiyamye rwose. Puh! Ubwo butike urwaye rwose, ndabiyamye pe, ntabwo nabatumye, ndabiyamye. Erega muzehe nanjye ntako nagira ngo mwigishe, ngo ndebe ko yagaruka mu murongo akajya kubaha, kuko nanjye iyo ndi kuvunika njyenyine numva bimbabaje kandi turi kumwe. Nkurikije ubutwari ugira muri uru rugo bwo gukora imirimo yose, urabona nk'ibishyimbo sinari nshoboye kubyitoragurira, none rero bumaze kubitoragura. Ndashaka kuguhira ihene iziritse hariya nawe, kugira ngo nguheshe agaciro muri uwo muryango washakiyemo, batazagira ngo wasanze umugabo ufite se ise w'imbwa sha. Nuko muzehe, urakoze kungabira, ariko mbona uri n'umubyeyi mwiza nisanzuraho cyane. Nawe urakoze gushimira hene, ariko rero mbona uri n'umuntu mukuru, ntabwo ntabere byose shahuje, urantinyuka. Reka, hari n'ibindi ngukeneyeho buriya nzakubwira, urabyumva? Urakoze gushimira hene nguhaye, kandi hari byinshi n'ubundi nzagukorera, ariko n'ubundi hari icyo nagusabaga. Uri umuntu mukuru muri uru rugo, ndagira ngo bibaye ngombwa nagukora no ku mukondo, tukagumya tukiganirira, ntabwo ari byo? Nese muzehe, ko ndi kumva ibintu uri kumbwira bitoroshye? Oya, ntabwo bigoye. Iriya hene nguhaye ni itangiriro, uranyumva neza? Ikigiye kuzakurikiraho, ibyiza biri imbere, kandi umenye yuko n'umugabo wawe nzagerageza kumurengagiza, ntabwo azabimenya. Ko byagaragara nabi se? Oya, humura, tuza, tuzabikora nk'abantu bakuru. Uruzinga abantu batuvireho indimi, kuko chérie, nta n'umwe waducira akaruru urutega. None Imiryango yose twange pe. Nibyo nakubwiye, mugabo wanjye, ugira ngo ndi kwanga umuryango wanyu. Ndabibonye koko. Ikigaragara cyo, chérie pe, biragaragara ko wagowe, ni ukuri. Naragowe se, mugabo wanjye? Ahubwo ko ari umuruho, ibintu muzehe dukorera se, mugabo wanjye, si agahomamunwa? Kandi nawe wakagombye kudushyigikira, akatwubakira n'urugo koko. Madayi, ihorere, iki kibazo ngiye kugikurikirana, biri serious, kandi nijye uzajya hano umurongo wo kubikemuka uko kizakemuka. Byihorere, muzehe tuzabonana. Nyiramana rero, umugore wanjye. Karame, mugabo mwiza. Mvuye kwa Rubuga kumureba kugira ngo tuganire ku kibazo dufite hano mu muryango, ariko niba hari icyo mboneyeyo ni agahomamunwa. Arantutse. Ampaye n'ibyo gupfunyika. None biragutunguye? Uyoboye ko ariko asanzwe avuga nabi? Oya, niba ariko asanzwe, njye ntabwo ari biriya, ntabwo nabyemera. Biriya ntabwo ari ibintu nakwemera. Arantutse, ambwiye nabi. Umugore wasuzugure muzehe kuriya, mbimubwire angire umusazi, anyirukane no mu rugo rwe? Se buratariyo, ninde wazirika inka? Reba ko afite inka hirya hariya, none atariyo zigaca, nazireka zikaja kona. Erega murumuna wawe ntabwo ari mubi, ahubwo umubi ni umugore we. Uzi ko ariwe wamwigishije ingeso mbi? Uzi ko yaherutse gutuka akingera nayo uriya mugore we, kandi ari kumuziza ubusa? Ariko uzi ko Rubuga yatuzaniye umugore w'insuzuguzi mu muryango? Biriya bintu ntabwo mbyumva, ashobora kuba yaranamuroze. Uzi ko azaturoga twese, ubwo tugapfira Uriya mugore rimwe. Ntabwo numva ukuntu yasuzugura muzehe. Ntabwo byoroshye, nanjye ntabwo Uriya mugore njye ntabwo mbyishimiye pe. mbyumva. Uzi yuko uriya mugore we, igihe sogokuru yari arwaye, uriya musaza atigeze ahagera ngo aze kumugwaza, akaba ari njye navunitse njyenyine. Si kagasuzuguro ke se? Si kagasuzuguro ke? Aho buri munsi agasuzuguro agahora agaragaza. None rero, mugabo wanjye, Ndakumva. uriya mugore uwamushyira mu muryango, tukicara tukamwigaho, atashobora kwisubiraho, tukaba twamwirukana mu muryango, uriya mukuru wa murumuna akazana undi mugore. Icyo ntabwo ari ikintu nahita mfatira umwanzuro, kuko uriya ni umugore wa murumuna wanjye, ntabwo ari njye wamushatse. Sinzi n'icyo yamukundiye. Njye mbona nura atari umuntu wakagombye kuba no mu muryango wacu. Ubwo rero ubwo bisaba kugira ngo tugende tubyigeho, tumenye icyo tugomba kumukorera. None se ubundi ubona yaramukundiye iki, uriya mugore uteye kuriya? Aka njyewe nta sinamenya bira. Ariko byanga bikunda ngo turabyiga. Uriya nanjye ndegera abandi ba muzehe n'abandi, turebe icyo twamukorera. Ngiye icyo nabona mwamukorera, usibye kumuhambiriza akagenda, nta n'ikindi. Aka nta mpamvu yo kugira ngo umuntu atobe umuryango kuriya. Ushaka kudusuzugura se yasanze hano tutifashisha? Mukuru wanjye, dore nguyu hano, ndagira ngo abasobanurire nk'umuryango ikintu apfa n'umugore wanjye, bigira aho aza kunira mu rugo ambwira ngo umugore wanjye ni mubi, ngo ibi ubuteshwa napfa kumenya ubwo ari bwo. Ariko kuba naraje nka mukuru wawe nkakugira inama ku mugore wawe, ku bintu aba yakoze mu muryango kugira ngo twubake umuryango, nicyo wambwira ko ari kibi? Yego koko ni murumuna wawe, ushinzwe kumenya ibyo gukurikirana urugo rwe. None se koko mase, ubu mukuru wanjye ni wo kuza kumvogera mu rugo rwanjye ngaze ama amategeko koko yaranyubakiye? Ntabwo twakwemera ko weho n'umugore wawe mudusenyera umuryango. Uyu mugore wanjye si nk'aho ari umugore wawe, ko adasuzugura muzehe nk'uko umugore wawe amusuzugura, kandi nanjye yakagombye kuba ari nk'umugore wanjye. Icyo kintu uracyiyumvisha? Uravuze sha, uvuze ijambo ry'abagabo. Nuko mwana wawe. Arega ntabwo nakwemera ko umuntu yagusuzugura, ndapfa uri umubyeyi. Ndakwemeye. Ariko sha, aho wabera aha ngaha wisararanga ayo magore yawe, ko twakoze inama y'umuryango ubu ngubu, ko atagaragaje agasuzuguro, kumubona hano ukuntu asuzugura cyane, ari hehe mu muryango? Ariko ko ibyo muzehe avuze nibyo, umugore wawe arasuzugura, n'igihe twamutumijeho mu muryango ntanagaragare hano. Ngo karavuga ubusa. Umugore wanjye yabagize ati umeze nk'umugore nk'umugabo wawe. Ngaravuga ubusa. Ubwo nta n'urusoni Ntusuzugurire rero. umugore. Ntusuzugurire. Mwiherereje umugore wanjye, mwaramunshakiye. Ndakwiyamye. Ko namushatse mukunze. Attention. Ufite wowe nkagira uwanjye, turapfa iki wa muhungu? Umugore wanjye yabagize ati Ntunsuzugurire umugore hano twicaye aha ngaha. Ndakwiyamye rwose, mumvire ku mugore. Nari narabyaye aba, ariko ubu nsigaye numva ko nabyaye umwana umwe. Uriya mwana usuzugura wansuzuguje n'umukobwa yazanye, urabona uriya nawe twamwita umwana wo mu muryango? Ntabwo urakira umwana wo mu muryango. Ujya kumuzana narabivuze, none dore aranze aciye umuryango. Nari narakubwiye, narakubujije ntiwanyumva. Ndi nka nyogosenge narabivuze. Njyanye uvoma. Impamvu ngutumyeho hari ibyo nagira ngo ngusabe. Ngira ngo witware nk'abandi bana mu rugo kugira ngo mbafashe namwe muzamuke, were guhora ku rugero rw'ubukene, nawe uzamuke nk'abandi. None se muze nibe ibitekerezo uri kugira ngo mpindure? Umvara, ariko uzugira umwana kugeza ryari? Bimwe nakubwiye hambere hariya. Ariko se muze, nibyo uhoramo koko, uracyakomeje ya gahunda? Ntayikomeza se? Iriya nka nagukoye urabona atari nziza, nanjye ngomba kugaruzaho nanjye nkazongera ku by'umwana wanjye namukwereye. None se muze, ni nkawe wakoreye umuhungu wawe wari uzikoreye? Oya, ntabwo nari izinkwereye, ariko numvaga ko nanjye nyine igihe bibaye ngombwa naja ndeba uko ibintu nako yari bizima. None se muko, nk'inka yanjye y'ifirizone yari iri konsa inyana zose, nkemera nkazigutangaho nkurikije ubwiza nari nkubonyeho, nubwo bwari ubw'umuhungu wanjye, wagira ngo ngewe ntabwo nzareba ngo nsogongere ku busugi bw'umuhungu wanjye ngo ndebe ukuntu yaba afata ku bintu bimeze neza? Oya, ntabwo bishoboka. Umva rero muze, nkubwize ukuri, njye naje muri uru rugo nje kuba umugore w'umuhungu wawe, sinaje nje kuba umugore wawe. Ubimenye, sindi umugore wawe. Umva rero umukobwa, nkubwire, ibyo wigize uzi ko ubwatsi mwahiragamo kwanjye, ngiye kukwaka ya nka nari naguhaye, n'umugabo mubwire ko na ya nyana zose ndazijyana, kuko ibyo nkubwiye niba ubyanze ndakunyaze pe, kuko ako gasuzuguro kawe ntawe nakwifuza mu rugo rwanjye. Wabyumvise? Uyitwake nta kibazo, ahubwo nungutse n'igitekerezo. Niyo safuriya mwaduhaye nayo uzayitware, njye n'umugabo wanjye tuzashaka ibindi, ariko njye ntabwo natunga ibyo bivuye muri ubwo buryo bwose. Sawa, ndakwereka ikintu ubwira wa mukobwa we. Uri kwibuza amahirwe, uri kwibuza amahirwe wowe n'umuryango wawe. Ariko muze, amahirwe uri kumbwira ndi kwibuza ari guturuka muri izo ngeso ni ayahe? Ariko buriya wari uzi n'ikindi? Wa musitari wa hepfo y'aho mwahingaga nari nteganya ko ndawukongera kubera iyo mpamvu. None ubwire umugabo wawe, mugiye kuzapfa muri abakene kandi ari wowe ubiteye. Ndawubanyaga, ntawe nkibahaye. Umva muze, ngusubiriremo, niba ari cyo wari wantumiyeho ntabwo bishobotse, kandi umenye ko ntawe iwacu wapfuye atyo. Urabeho. Pu, uzahora utyo. Ubwo se kansuhuje byagatwara iki, kakareka uwo mwirato gafite? Kugusuhuza se ni itegeko, cyangwa kugusuhuza harimo agakiza? Wumva ndakwiyamye. Uranyiyamye si? Ubona ako gasuzuguro kazakugeza kuki? Icyo nkubwiye cyo ni kimwe, kazakuzanira imbwa yiruka. Ariko ako gasuzuguro muhora munshinja ni gasuzuguro ki? Gusuzugura sogokuru ukanamutuka, wanshinziwe. Ariko se ako gasuzuguro muhora munshinja wowe n'uwo musaza gashingiye kuki? Ariko dareka mukanshinje ni mu gihe nuko mufite icyo muhuriyeho. Ariko se buri munsi ujya kumukuburira ukanamusasira, yabuzwa n'iki se? Umva nkubwire, njye Nyirama ndabiyamye, ntabwo ari uko njye nteye, ntabwo ndagatebo ngo nyore ivu. Ibyo kumuraza se ninde wabikabwiye? Saka kabiri gusa ndayeyo, ariko ndanamaze kumusasira se hari icyo bitwaye? Ndanabimenye. Ese we naramurajije mama? Ayiwe, mbimenye ntanabyirukanseho, nicyo gituma yirwa mpiga njyewe ambwira kujya kumuraza simbyemere. Ndabimenye. Mva wakagore we, nabikubwiye, nagiyeyo ndanamusasira ndanamuraza inshuro zirenze n'imwe, maze ubugambo bushira ivuga. Ni agakenga impamvu bahora baha inka baha amasambu. Ese mama niyo mpamvu? None uragira ngo ndi umwasama nkawe? Inka iwacu ziri kubyara, imirima ziri kwera, amahene ni amashyo, none mwe muri aho umudari urabishe. Ese ubona ubwenge bwawe buzakugeza kuki? Sha, niba ari ibyo byanyu nimwibereho pe, gusa nawe bizakugaruka, ingaruka uzayibona nyuma. Sawa, bye. Ese ubundi niba atari ibanga, upfa iki na so w'ubukwe koko? Mbwiza ukuri, mbwiza ukuri. Erega nta kindi twapfuye. Data bukwe yansabye ko twararana, ndabyanga. Kuva icyo gihe muhakanira, bimbwiye nk'inshuro 3. Eee, ese ni ibyo mupfa? Ntabwo nari mbizi. Nicyo twapfuye pe, nta kindi. Nuko bazaga bakakunteranyaho, naho niyo mpamvu. None se ubu nkora iki mase? Uramenye ntuzatezuke ku cyo wiyemeje, byanagusenyera bikakuviramo kuva muri uru rugo ugataha. Ntugatezuke ku cyo wiyemeje, ntuzemere, ntuzamwemerere namba. Uranyumva? Mase, reka nawe, ndabona bwije. Ibyo ibyanjye nibyo byari byanzanye kukubwira. Mbega musaza wanjye, nuko ateye! Igendere mwana. Ye mukonze n'umuhoro wanjye mba nkaragira n'utori rwanjye, ndi kubona ibishanga rimereze nabi. Ndakumva, buretse gatoya, ndakubwira. Bazawe ukazepfo. Niko muze hajya ngo munotereze umugore, umugore wanjye mupfiki. Niko sha, ni ibiki byaguteye wa mwana we mu mugoroba? Yaba ari amahoro? Oya muze, ibi ni ukurengerera. Umugore wanjye ni uwanjye, ntabwo ari uwawe. Uhora uzi ngo ntinzabimenya ye, byose nabimenye muze rwose. Iyo ngeso nushaka uyihane rero, ngo wananyazera ubinyage, nzashaka ibindi. Niko sha, wa mwana w'imbwa we, utangiye kuntunga urutoki utazi n'icyatumye mbanyaga. Icyatumye utunyaga se ndakiyobewe? Kandi ubukozi bw'ibibi bwawe ubu ngira ngo sinakumenye rero. Niko sha, ndashaka kubaremera ngo namwe mukure muje juru nk'abandi, namwe mukire nk'uko abandi bakize, none urabyanze ngo ni imyitwarire mibi. Ushatse wakitonda. Umva rero wa mwana we, cisha makeya, nta rutugu rwigeze rukura ngo rusumbe ijosi. Ndakuyobora kuko uramukazaninjye wamugushakiye. Umva rero muzehe, nkubwire, nudahindurira imyitwarire yawe nanjye ndagushira hanze pe, kuko ibyo ntawabyihanganira.